igihango cy'urungano ni gahunda rero nubwo yatangiye mu rubyiruko ubu munsi biragaragara ko ni gahunda imaze kwaguka igomba kuba gahunda y'igihugu kuko turaganira ku kintu gikomeye cyo kuvuga ngo ni gute u Rwanda abanyarwanda twarenga amateka mabi yagiye dutandukanya tukubaka ubunyarwanda tukarenga amoko abahutu abatutsi abatwa ndetse n'ibindi byose bishobora gutandukanya abantu muri mu matsinda rero dusanga ari ngombwa kugira ngo icyo kintu cyumve neza ndetse azashobora gusobanura abandi banyarwanda aribo twita abavuga rikijyana cyangwa se opinion leaders abanyamakuru n'abahanzi ni itsinda rikomeye ubutumwa niyo mara kubwumva buri wese akabugira ubwe ntabwo dushidikanya ko buzagera ku banyarwanda hanyuma impinduka nziza dushaka ejo heza dushakira igihugu cyacu tukageraho uyu munsi ni umunsi wa mbere w'ibi biganiro harimo abaganiriza abanyamakuru batandukanye muratekereza ko insanganyamatsiko mwatekereje abari buze kuganirira abanyamakuru muratekereza ko ari ibiganiro mwasanze abanyamakuru kuko bakeneye hari ubushakashatsi mwakoze kugira ngo mutekereze muti abanyamakuru nabo wabaha izi skills mu by'ukuri hari ibintu biba bigaragara bidakeneye ubushakashatsi navuga yuko insanganyamatsiko nk'uko bikomejeho turavuga ngo Never again in my name. Ubundi ni insanganyamatsiko y'iki kiganiro. Twese nk'abanyarwanda tuzageraho tuvugira rimwe twitsamuye tuti ntibizongere no gukorwa mu izina ryanjye ngo mbirebere. Iyo insanganyamatsiko rero dufite ibiganiro byinshi tuzayiganiraho ariko tugira ngo abantu basobanukirwe kuburya umuhanzi nkuko twabivuze n'umuhanuzi. Umuhanzi ashobora kwitegereza ibiriho akaba yatanga inzira ibintu byanyuramo. Ni umuhuza ashobora guhuza abantu babiri batashoboraga guhura kugira ngo bahoberane kandi bagire ukuntu bafatanya kubaka igihugu kandi n'umuhanga ashobora kumva ibintu vuba kurushwa abandi babyumva vuba ibi byose tukagira ngo izo mbaraga afite azizane zubaka igihugu umunyamakuru nawe twavuze tuti ni umukangurambaga ni umukaraza ni utumanaho rya kera ryagenderaga ku ngoma ubwo bukangurambaga rero abukore mu buryo bwiza kuko tuzi ko habayeho n'ubukangurambaga bwateje genocide muri iki gihugu tukaravuga tuti ni mukemurampaka tugitangira iyi gahunda mwabonye ko abantu bayivuzeho byinshi bitandukanye n'ubu baracyayivugaho byinshi izo mpaka ni ugomba kuziha urubuga abantu bakabiganira ntabwo tuvuga ngo abantu bafata ibintu batarabyumva babyumve babigire ibyabo noneho umunyamakuru ashobore gukemura izo mpaka ikindi ariko tukaravuga tuti ni n'umukorerabushake ko tuzi ko afite akazi gakomeye gafitiye akamaro igihugu kandi ko mu by'ukuri nta gihembo wabona uho umunyamakuru ku kazi ke nuvuga ngo ugomba kubikorana umutima ari nacyo twavuze ngo abantu imitwe bayishyire ku ruhande binjire mu iki gikorwa bakingiranyemo umutima